mumaze gutsinda umukino mutsinze ikipe ya Special Force bitegubira kugusa ese muri yongera amahirwe angana iki kugira ngo mutware kino gikombe kuko mugeze ku mukino wanyu iki gikombe tujye gukina n'uwundi kuko dusanzwe tugitwara nta kipe izakidukura mu maboko kuko tugifite n'ubusanzwe nta kipe ishobora kuza kukidutwara rero urumva ko amahirwe ni yacu kongera gukegukana umuntu yavuga ko iyi kipe ya Special Force niwe wari umutego ukomeye muri kimwe cya kabiri niyo yari ikipe mwatinyaga cyane kuri twebwe yari yo finali yacu kuko ubushize niyo twahuriye finali turayitsinda n'ubundi tukumvuga ko kuri twebwe yari yo finali yacu kuri ya tariki ntituzakina n'iriya ekipe yo izatworohera ku rutinde twahuye nayo ese ko ubushize mwatsinze ikipe ya Special Force mugatwara igikombe ubu mukaba mugeze ku mukino wa nyuma bishoboka ko mwatwara igikombe twavuga ko ikipe ya RG ari ikipe ikomeye muri division cyangwa se muri gahunda za gisirikare nibyo niyo ekipe ikomeye muri gahunda ku ma ekipe ya gisirikare uretse kandi n'aya gisirikare none tujye duhura nayo asanzwe turi mu myitozo twakinye match amikaye nazo turakina tukagitsinda urumva rero guhura n'izi ngizi za gisirikare kuri twebwe zatworohera abantu babona Akim buri gihe mu kibuga bakibaza Akim abaye kapiteni wa RG imyaka ingahe imyaka ntago ari ikintu umupira gusa n'ubushake ni nk'uko nk'umusirikare ari hose n'urugamba nk'urundi nk'uko najya ku rugamba n'ubundi z'icyo mparanira gukina hano mu kibuga nabyo z'icyo mparanira nta mpamvu rero ntakina nk'uko bisaba uyu ni umwaka wa kangahe uri kapiteni wa RG ni igihe kirekire byo ariko icyo nzi cyo ni uko ikipe yacu imaranye igihe ni iki se watubwira kuri finale kuri finale icyo tubijeje cyo ni uko nk'ibisanzwe ni ukwegukana igikombe abafana ba RG tubabwira iki mubabwire ko tuzabaha ibyishimo nk'ubusanzwe bakomeze batube inyuma urakoze cyane izi match zisobanuye iki iyo mubona abaturage baje ku bafana izi match zisobanuye byinshi kubera ko ibigaragaza ko ndi muri match mu Rwanda ikunzwe ari nko ku rwego rw'igisirikare nabyo baba baje kudushyigikira ni ikigaragaza ko mu gihugu cyacu n'ubundi umutekano aba ari hose niyo mpamvu ubona n'abaturage baba baje babashyigikira turi kumwe na Rigani Rugaju tukuzi nk'umunyamakuru muri Arabiya ariko twakubonye kuri touchline tubiye ko wari umutoza wa niwe mutoza wa Special Force ni umutoza wungirije mutoza mukuru akaba rero ari we dufatanya so ni nge rero wari ufite inshingano zo gukomeza kugenda mufasha mu bijyanye na technique kureba aho twasimbuza kureba aho dushobora gushyira imbaraga kumufasha kwanima umukino donc kumenya abakinnyi bacu ko bahagarara so niyo mpamvu nasaga n'uri inyuma ari imbere so nubwo buryo rero twakoragamo ibitego bibiri kubusa butsinzwe na RG ni iki murushijwe cyane cyane ko RG ubwayo kugira ko yari finali bo RG maze kudutsinda ubu ni ubwa gatatu yadutsinze ku mafinali abiri iyi nshuro nabwira yadutsinze muri demi finali ni ekipe nziza ntabwo ari ekipe mbi ifitemo n'ama individu umuntu ashobora kwemera ko ari abakinnyi bakomeye afite nimero 7 umuhanga afite nimero 10 Peter ushobora kuvuga ko ari nawe mukinnyi mwiza muri ino mikino ya gisirikare mboni zanjye ifite na kane donc umusore wambaye kane ukina kuri kabiri mwiza ekipe nziza vraiment navuga ko ibyo twagombaga gutanga ku ruhande rwacu twabitanze nta n'icyo tunenga abakinnyi ibyabereye mu kibuga mwabibonye ntabwo ndi bubigarukeho niba twameritaga gusezererwa ubwo nibyo byabaye ubwo twasezerewe nta kibazo umwaka utaha tuzagaruka turi strong turacyafite umwanya wa gatatu wo gukinana nasho tuzawukina hanyuma umwanya wo gushaka ibikombe uracyahari dufite ikipe ntoya dufite abakinnyi beza dufite abakinnyi b'abahanga mbisubiremo sinekereza ko muri ino mikino ya gisirikare usibye Peter kubona umwataka umeze nka nimero 7 wacu muhinga wacu nimero 7 isano kubona Buda wambaye 17 ni abakinnyi b'abahanga so twarushijwe nyine icyo kintu cy'uko wenda maybe tutinjiye muri match neza bo bayinjiramo neza tutakaza match turabafelicita bakomeze imbere bizagende neza umwaka utaha guhera mu kwa cyenda na nimarushanwa sof tuzagaruka nzi ko igihe cyacu kizajya kuko nabonaga kuri touchline bisa nkaho harimo guhangana n'abasifuzi n'iki umuntu yavuga ko hari ibyemezo bimwe bimwe utishimiye
muri uyu mukino ah Ken Sinkunda ikintu akunda kuvuga ngo wewe wabibonye ute nawe umunyamakuru ushe ukuri umunyamakuru umuhanga uri umwanaliste w'umuhanga eh wa mugani akasamu niba na complaininze nta cyaba ubwo ni njye waburana gusa ariko niba nawe hari cyo wabonye ubwo nico nasaba ko kizakusa ariko icyo nemera gusa twakina ibyo twagombaga gukina ariko narwo twatsinzwe ni equipe nayo ni equipe nziza sinjaka gusuze estime ubushobozi bw'iri equipe ni equipe nziza kuko surtout n'imipira bakenaga mu rwongo abadefenseri bacu yatugoye cyane bafite ikintu bakina imipira migufi hagati bagahita barasa ballon ndende mu rwongo abadefenseri ama déplacement yabo mwataka wabo ndetse na Peter na Majid kuri karindwi ni meza ni equipe nziza ifite ikintu nyine yanimaje yayo birimo ubwenge n'abantu bakora imyitozo nana Felix umutoza wabo Enzo vraiment abona ko tactically no muhanga njye saba akantu kamwe gusa umwaka utaha yazongera kuba ikintu nk'iki ngiki gituma abantu bashyuha mu mutwe habeho gukina umupira neza twembwe dukina umupira twembwe twemera ko twatsinzwe ntago tuburana nta kibazo dufite kwa Felix watsinze ariko umwaka utaha mu kwa cyenda tuzongere dukine turebe ko byagenda neza Rugaju n'umunyamakuru tuzi ukora usesenguzi cyane Rugaju wageze kuri touchline bivuze ko Rugaju mu bihe biri imbere ashobora kwiga umwuga w'ubutoza ashobora gupasa lisanse why not nari niyandikishe no mu mahugurwa yo gushaka lisanse de affaire bafan fortunately dream niyo yagombaga kuyikoresha so ashobora kuzamo wenda utuntu twa delay ntibibe ku gihe ariko ni ibintu nzagerageza kuko nta kibazo mfite cy'imyaka nzabishaka igihe nikigera ubwo wenda Imana izabimfashamo urakoze cyane bwa message kuri Sof ni imwe sloga yabo yitwa Warriors Legacy ntango ni indwanyi ni Warriors icuriro indwanyi ntirekura umwaka utaha ubwo imikino itaha izaba nk'ikijya amafinali ariko biratangira mu kwa cyenda tuzabouncinga back tuzagaruka nari naravuze ko nge ndatwara igikombe nzavamo ariko nkuko mubibonye message yavuye mu bakinnyi babimbwiye nk'udusige so sindi bubasige tuzagaruka umwaka utaha turi kumwe